uyu munsi mwiza umunsi w'umugisha. We thank you all for this great day, a blessed day God has given us. Twihuse mu twaganiye kuri iri jambo, umutwe w'ijambo, Imana yaduhaye umwuka wayo kugira ngo adushoboze kuyubaha. The topic around which we are discussing is about God has given us His Spirit so we would honor Him. Tubona muri iki gihembwe kirangiye inyungu zo gutunga umwuka wera. We have seen in this last term the benefit of having the Holy Indi Spirit. ikomeye cyane ugomba gutunga, ngomba no gushaka umunsi kundi, nuko umwuka wera adufasha, adushyigikira kugendera mu ijambo rye. Another benefit that we need to seek after is to accept, to allow the Holy Spirit to help us, to enable us honor God or kuko obey umwami God. wacu Yesu Kristo yadusezeranije yuko umufasha naza azatuyobora mu kuri kose. As our Lord Jesus Christ promised that the time the helper would come, He would help us, He will lead us into all truth. Nta handi kugaragarira. And that whole truth is nowhere else to be Uko kuri found kose ni iri jambo ry'Imana, but niko in kuri the Word of kose. God. This is the full truth. Kandi umwuka wera n'Imana Data n'umwami wacu Yesu Kristo bifuza yuko duhagarara muri uku kuri And the Father, the Son, tukakugenderamo. and the Holy Spirit want us to stand in the truth of Bibiliya the tuvuga ngo Scripture. ukuri mwamenye ngo abe ariko mugendera The Bible says the muhagararamo. truth you have known, may you walk, abide in it. Twarabibonye yuko umwuka wera, Imana yohereje umwuka wera ku mwami wacu Yesu Kristo. We have seen that the Lord has poured His Spirit on our Lord Jesus Christ. Ubuhanuzi Yesaya yahanuye yabonye umwuka w'iteka ari kuri Kristo. As the prophet Isaiah saw that the Spirit of the Lord was on Jesus Christ. Abankurikira murajya mu project nyine ijambo ndi kuvuga, ntabwo tugira umwanya wo kurisoma. We will not have enough time to go through the Yesaya ibice scriptures. 11 but I'll umurongo wa quote mbere them. kugeza ku wa gatatu. Isaiah 11:1-3. Nakoresheje Bibiliya ijambo ry'Imana. I used a Kuri- different version kuri of uyu the murongo. Bible. Kuko urumvikana cyane kuri. Turabona yuko nguwo mwuka w'Uwiteka wari umwuka utanga ubwenge n'ubushishozi. We see that the Spirit that was on the Lord Jesus Christ was the Spirit of wisdom and Wari understanding. umwuka utanga inama n'ubutwari. It was the Spirit of counsel and might. Wari umwuka utuma bamenya uhoraho bakanamwubaha. Was the Spirit of the knowledge of the Lord and the Uyu fear niwo of murongo the Lord. natekereje ndavuga ngo niwo turi buganire uyu munsi wa I none. thought about this very verse so that we may ponder Wari on it. umwuka utuma bamenya uhoraho bakamwubaha. He was the Spirit of knowledge and of the fear of the Lord. Ndabisubiramo. I'll Wari repeat this. umwuka utuma bamenya Imana. Was the Spirit of knowledge. Kandi niwo mwuka watumaga bamaze kumumenya bakanamwubaha. And after knowing Him, the Spirit of the fear of the Lord, or Mu to yandi honor God. magambo biragoye biranaruhije ko wamenya Imana umwuka wera ataguhishura. In other words, it is impossible for you to know God without the Niyo power of the mpamvu Holy Yesu yabwiye Spirit. Petero we ntabwo ari inyama n'amaraso bikubwiye That uwo is why ndiwe. Jesus told Peter and said, "This is not blood Data and wo flesh. mw'ijuru It is my uguhishuriye Father in uwo heaven ndiwe." who revealed this unto you." Imana rero turahishurirwa. So we get the revelation of God. Reka murebe ukuntu duhishurirwa Imana. Now see how we get that Iyo revelation. ufite amaso y'umwuka w'Imana, When you have the spiritual eyes, ubona ururabo, you will look at this flower, wamara kurureba, and then after looking at it, umwe akabona umutako mwiza uri hano, one will see it as an undi ornament, akabona ururabo uko rwambaye, and the other will look at it and see how it's akibuka uko Yesu clothed. yavuze hejuru y'ururabo uko ajya rwambika, And he will remember how Jesus said about clothing a akareba flower. imyenda iri kuri uru rurabo uko ingana, And he'd look at the clothes on this flower. yamara kuyibona After observing all this, akavuga ngo Mana we wowe ujya wambika he uru will say, rurabo "Oh God, you who clothes ukarwambika imyenda ingana the itya, lilies, and you clothe them with all waba these urute beautiful kunyambika clothes. jyewe, waba How would urute you not kunyambika." clothe me?" Mu yandi magambo yahishuriwe, In other words, they have received the umwuka revelation. yamuhishuriye iby'amaso The aya ngaya Spirit of atabona. God has revealed unto this person what the eyes of God see.
icyo rero nicyo cyangombwa umwuka wera akora. See, this is what's important that the Holy atwereka Spirit Imana does. muri dimension zose. He will reveal unto you God in all dimensions possible. wabona inka ukabona ukuntu itanga amata ukavuga ngo ariko wa mana And when you wari look at uzi a ko nzanywa cow, amata koko. imagine how Ukarema inka it gives ukayiha milk. n'amata. And then you'll be like, oh God, you knew that I would need milk, and you put wabona it in ikintu this cow. cyose mwuka wera akaguhishurira And whatever you ibikomeye see, the cyane. Holy Spirit of God will give you revelation of it. waramye inda urema n'ibyo kurya bigomba kuntunga bikajya mu nda. You created food that I would feed on for me to live. ni ukuvuga ngo umwuka wera iyo yaje mu buzima bwawe aguhishurira Imana ukayimenya. So when the Spirit of God comes into your life, He will reveal God unto you so that you will have the wamara knowledge of Him. kuyimenya After knowing Him, wamara kuyimenya ukayubaha then you will honor Him. You will fear Him. ukayiramya. You praise and worship Him. ntabwo bajya baramya uwo batazi. You do not worship the one you don't know. nyakubahwa yinjira uramumenya ukamukomera amashyi. When a master comes in, you will stand up and clap your hands. ariko kanaka yinjira ntabwo wakoma amashyi umwakira. Whoever comes in, you might not stand up and clap so your hands. kumenya ni ikintu gikomeye cyane. So knowledge is gituma so wubaha uwo important wamenye. so that you can honor the one you have come to ni know. ukuvuga ngo umwuka wera rero akumenyesha Imana iyo ariyo. Now the yamara Holy Spirit- kuyikumenyesha akaguha kuyubaha. Now the Holy Spirit will make God known unto you, and then He will give you the fear of the Lord. yesu rero umwuka yaje kuri we So the Spirit of God came on Him kugira ngo atwereke ko ariho itangiriro ryo kumenya Imana kuri. so that He may show us that He is the beginning of the knowledge of God. mwumvise ko umwuka azaba kuri we You know now that the Spirit of God would be on Him, bitume bamenya uhoraho that they would know the kandi Lord bamwubahe. and that they would fear Him. umurongo waho wa gatatu Now verse 3 says, ukavuga ngo umwuka azatoza uwo mwami kubaha uhoraho. Isaiah 11:3 says, His delight in the fear of the Lord. mwavuze ngo amen ariko Amen. niba muhari haleluya. If you're here, say abo hallelujah. turi kumwe ngo If you are haleluya. here, say hallelujah. haleluya. Hallelujah. gutoza azatoza. He will train. iyo umuntu atarakina umupira bene data bazi iby'umupira barabatoza. kubatoza si ugukina umupira, kubatoza ni ukugira ngo igihe nikigera bazajye gukina umupira. For players, they know that practice is not the game. Practice is to prepare you for the game. mu yandi magambo umwuka wera bari hafi kugira ngo adutoze kubaha Imana. In other words, the Holy Spirit is near to train us into the fear of the Lord. no muri iki gitondo twese twaje gutozwa. And in this morning, we have come here to be gira trained. mugira ngo waje mu kibuga Tell your gutozwa. neighbor that you have come to be trained. waje mu kibuga gutozwa. You are in the practice place. twaje gutozwa n'umwuka wera kugira ngo We tubashe have kugira come here kubaha to be Imana. trained by the Holy Spirit so we would fear God. twese turi abakinnyi mu mupira tugomba gutozwa kandi kubaha Imana. We are all players of this game and we need to be trained to honor God, to fear abanyumva God. mwavuze ngo amen. Say amen if you follow me. haleluya. Hallelujah. ikindi tubona Another thing that we see, turabona Yesu nk'urugero. we see Jesus as an dusomye example. muri Yohana ibice 6:38 When you read in John 6:38, aravuga ngo sinavanywe mu ijuru no gukora ibyo nishakiye nubwo nari mbifite, ahubwo nazanywe no gukora ibyo uwantumye ashaka. he said, for I have not come down from heaven not to do my will, but the will of him who sent me. cyamufashije nta kindi ni umwuka w'Imana wamufashije gukora ibyo data yagize ate ashaka. So only the umunsi Holy ku wundi. Spirit enabled him to do the will of God. mu yandi magambo ubuzima bwanjye n'ubuzima bwawe tugomba kwitoza nompa gukora ibyo dushaka iby'Imana ishaka. In other words, in my life and yours, we need to practice to do the will of God. ubuzima bwanjye n'ubwawe tugomba kwitoza gukora iby'Imana In our ishaka, lives, we need to practice to do the will of God. kuko iby'Imana ishaka birimo umugabane wawe. Because in the will of God is your inheritance. iby'Imana ishaka birimo umugisha wawe. There is your blessing in the will of God. iby'Imana ishaka birimo ubutunzi bwawe. In the will of God, there is your irinde wealth. gukora ibyo ushaka bitari ubushake bw'Imana. Beware not to Ugiriye. do whatever that you want if it's not the will of God. sobanukirwa yuko
target y'Imana ni iki Imana igushaka, ni uko ukora iby'Imana ishaka ukabonana n'Imana. You need to understand that the purpose of God is for you to do His will. Reka twihute dusome Ezekiel ibice 36. Let us read in Ezekiel 36. Ezekiel kubandika baraza gusoma iriya mirongo yose. Ezekiel 36 umurongo wa 26. Ezekiel 36:38. Hallelujah. Hallelujah. Nzabaha n'umutima mushya, mbashyiremo umwuka mushya. Nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye, mbashyiremo umutima woroshye. Mwavuze ngo amen ariko. Amen. Iri jambo Ezekiel ry'Imana mwarihaye amashyi mukaba 36:26. ngo amen. 36:26. Amen. Igikurikiyeho umurongo wa 27 vuba vuba. Kandi nzabashyiramo umwuka wanjye. Ariko Imana we, haleluya, nta wakoze demande, nta wayisabye, ubwayo irabyivugira ngo nzabaha umwuka No one wanjye. sent any request, and the Lord Ntume promised that mugendera He mu would mateka put His yanjye. Spirit in you. Ntume mugendera mu mategeko I will yanjye, cause you to walk in my statutes, mugakomeza amategeko yanjye, and you keep my judgments maze mukanayasohoza. and do them. Bavuze muri kirite ya mbere. We said it in the first service. Nabajije papa ujya umfasha mu Kinyarwanda neza. I spoke to the man who helps me to Papa read it Jerome in ndamubaza Kinyarwanda. nti ririya jambo rivuga ngo ntume rishatse kuvuga ntume mugendera mu mateka yanjye ni ukuvuga iki? And cause you to walk in my statute. What does that mean? Wakongera ukambwira uko wambwiye uracyanyigisha Ikinyarwanda. Ntume mugendera, ntume mbafashe kugendera, mbashoboze, I would help you. I would ntume enable you. mushobora I would enable you to walk in my gukomeza amateka statutes. yanjye, kugendera mu To walk mategeko in my yanjye, statutes. ndetse ntume mushobora kuyasohoza. And I would cause Ayi you. wowe, hayi, to keep them. haleluya. Hallelujah. Umwuka wanjye naza muri mwe, So when my spirit comes in you, mbahaye amategeko, I give you my commandments. mbahaye amateka I yanjye give you yose, my statutes. mbahaye amategeko yanjye, I give you my commandments. mbahaye nzatuma muyagenderamo. I will cause you to Mu walk yandi in magambo, them. umwuka wanjye niwe uzabashoboza In other kuyahagararamo. words, my spirit will enable you Umwuka wanjye to niwe walk in them. uzabashoboza kuyitondera. My spirit will make you Umwuka take wanjye heed niwe to uzatuma the law. muyashyira en pratique. Ni And my umwuka wanjye spirit will enable you uzabashoboza. to practice them. Kuko mwebwe ntimwakabishoboye. Because on your own it is Niyo mpamvu impossible. nzabaha umwuka That is wanjye, why I will give you my spirit. akazabayobora, And He will lead you on. akazabayobora uko nshaka. He will lead you on as I will. Yesu rero agenda yatweretse yuko umwuka w'Imana ari umukoresha, adakora kubwe, ahubwo umwuka w'Imana And when ari Jesus was umukoresha. lifted to heaven, he showed us that he enables the Holy Spirit. He makes the Holy Spirit. Arangisha Help abibwira us. abigishwa ngo mugume i Yerusalemu ntimuhave kuko And then He ntabwo ordered His mwabishobora. disciples to stay in Jerusalem because they could not do it on their own. Abaramya Imana bagomba kwiramya mu Those mwuka who worship n'ukuri. God should worship Him in Si spirit and inyama truth. n'amaraso It is bizatuma not the muramya flesh and Imana, blood that will ahubwo make you umwuka worship God, w'Imana niwe but the Spirit of God. niwe mukeneye. He's the one you need. Ubukene bwacu bw'itorero bwawe ku giti cyawe bwanjye nta kindi ni ugutunga umwuka w'Imana tukagendera mu mahame y'Imana. Our lack as the church, as individuals, it's only the Holy Spirit that will Niyo enable mpamvu us. ijambo ry'Imana ngo mwuzure umwuka wera That is nibwo why the scripture mutazakora ibyo says kamere that may you be irarikira. filled with the Holy Spirit so that you will Oh, not do hallelujah. what your carnal desires Mwuzure want. umwuka wera nibwo mutazakora ibyo kamere You will not irarikira. fulfill your carnal desires. Kuko kamere irarikira ibyo umwuka yanga n'umwuka ibyo akunda. Because Kamere the flesh irabyanga. desires what the Spirit hates. Mu yandi magambo ni ikotaniro bisabye kubisobanukirwa ukavuga ngo ngiye gusabana n'umwuka w'Imana kugira ngo In other kamere words, ye you need to understand that you are kunyobora, the battlefield so that the Holy Spirit will lead you on and not your kamere carnal, ye your flesh. kuntegeka. Your flesh will lead you. Oh, hallelujah. Abari kumva ubu butumwa bwiza, hallelujah. Hallelujah. Ese If you muri follow kumva this good news, hallelujah. hallelujah. Imana irashaka rero, irashaka ko tugenda tuyubaha, twubaha ijambo God ryayo, wants us to walk in His fear and honor His word turisohoza As- nk'uko ryanditswe. as we accomplish His word as it's written. Muvuge ngo amen. Amen.
muvuga ngo amen. Amen. Yesu aravuga ngo And Jesus said, Umwuka wera naza azabayobora mu kuri kose. when the helper comes, he will guide you in all truth. Umva nawe kuko atazavuga kubwe, Because he will not speak on his nawe own. ntabwo azavuga kubwe, He will not speak on his own. ahubwo ibyo yumvise nawe Instead, nibyo whatever he will azababwira. hear is what he will tell you. Hallelujah. Hallelujah. Ntabwo azavuga kubwe, He will not speak on his ibyo own. yanyumvanye nibyo azagira se, What he will nibyo have heard of azababwira. me is what he will tell you. Azabayobora mu kuri He will lead kose. you in all truth. Oh, hallelujah. Hallelujah. Aha nahishuriwe ikintu gikomeye cyane. I have received a great revelation. Azabayobora mu kuri He will lead kose. you in all the truth. Mu yandi magambo hari ukuri, In other words, there is truth, ariko hari n'ukuri kose. but there is full truth. Muri domene yose harimo ukuri habamo n'ikinyoma. In every field, there is some truth and lie. Mu yandi magambo umwarimu wacu witwa Umwuka wera In other words, our master, ahora our aze mu teacher, buzima the Holy bwacu, Spirit, ahora mu buzima bwacu aje gukosora iki ikinyoma cy'umwanzi. he is constantly in our lives to correct the lies of the evil. Nusuzuma uzasanga ubuzima bwawe harimo ikinyoma, harimo When you n'ukuri. observe closely, you'll find in your life that Uzasanga there is a Satani lie and ashaka there is some kukwereka truth. ikinyoma, ariko Umwuka wera kuko ari hafi find yawe out that Satan akaza wants to gukosora give you ikinyoma the lies. baguhaye akaguha ukuri. You'll find out that Satan wants you to believe in lies, but when the Spirit of God comes in, it will bring you truth. Kukubwira ngo urashaje, ngo urashaje ntabwo ugishoboye urashaje. Umwuka wera akakubwira ngo Kalebu yaravuze ngo nari Satan will come and tell you that you're Imbaraga too mfite old, uyu you munsi wa cannot make none. it on your own now. nizo mbaraga nari mfite cya gihe nari mfite imyaka 40. But we see None Caleb dore uyu saying, munsi wa none mfite the imyaka strength I 80. had, the might I Ukuri had when I was kukabakuraje 40, kuva I ikinyoma still have cyande the same cya might at Satani. 80. Akakubwira ngo kandi iyi And ndwara that's the truth of the yaguhitaho. scripture, and then it takes Yanyijije away the kirya lies gihe. of the evil. Yankijije kirya gihe n'uyu munsi wa none The one that kept me that time is still the one Ikinyoma that's going to kikaba keep me. kiravuyeho. And the lie will go. akakwereka ibitagendeka ukamuha biragendeka Satan will show you the things that are not working. iracyari ku ngoma. But you will say, the one who Umunsi called ku me wundi is still Umwuka on the wera atuzanira throne. ukuri, And in every day, the kandi Holy uko Spirit kuri will bring us the kuvanaho truth. ikinyoma. And that truth will take away the lie. Umunyabinyoma arahari ariko ukuri mureka tuyobore Yes, mu the kuri liar kose. is there, Umuha but amashyi the umwami one with w'abami. truth is Umwuka also wera here. Let's ayobore clap mu our kuri hands unto kose. him. May the Holy Spirit lead you on in all truth. ntambara igatora ukabona intambara iraje. You will see the battle coming your way. Bazagutera baciye mu nzira imwe. They will come to you in one way, but they will go back in thousands of ways. ukakwakira. And you need to receive that truth and believe it. Niyo mpamvu gusabana n'Umwuka wera ubusabanye n'ukuri. That is, the fellowship with the Holy Spirit is fellowshipping with the truth. Gusabana n'Umwuka wera ubu gusabana n'ukuri. When you fellowship with the Holy Spirit, Ikinyoma you're fellowshipping with the Holy truth. Lies will not lead you. The history will not lead you. You are led by the Holy Spirit through the word. Umwuka wera azatuyobora mu kuri kose. Tell your neighbor that the Holy Spirit will lead us all in all Azatuyobora mu truth. kuri He will lead us kose. in all truth. Imana idufitiye ukuri kose. God has all the truth. Kuri azatuyobora mu kuri kose. He will lead us in all truth. Ikindi tugomba gusobanukirwa Another thing we need to understand nuko muri uku kuri is in that truth, kugira ngo tukumenye Umwuka wera tuyobora mu kuba mu ijambo ry'Imana. for us to know the truth, the Holy Spirit will lead us through the ukaguma mu scripture, ijambo ry'Imana. through the word of God. Ntabwo wamenya ukuri kwawe n'uburenganzira bwawe utagumye mu You will ijambo not know ry'Imana. the truth, you will not Dore know your umwanzi rights ukabikora if you muri are iki not gihe in the cya scripture. azi neza ko mu mutima wacu tugomba kwibukira mu ijambo ry'Imana kugira ngo tudacumura ku Mana. Even Satan knows that we need to run to the word of God so Sibyo that we ijambo will not ry'Imana sin ritubwira against the haleluya. Lord. Isn't that what the ijambo scripture ryawe mu says? mutima wanjye I've kept your word kugira in ngo my heart ntagucumuraho. so that I would not Noneho sin against you. Satani akaza akabikamo publicité And n'ibindi then byose. Satan will come to you and he will just akaza put akabikamo ibyaha advertisements. hanze byose ukabimenya. He will put every kind of Amazina ya information hanze in the yose world ukarunda mu in your mutima. heart. You will just keep everything in your heart. ibigezweho bya hano hanze byose ukarunda mu mutima. Every current thing you will noneho just keep in your umwanya heart. w'ijambo ukabura ahantu ukabura And umwanya there w'ijambo. will not be space for the word. kubera iki
umwuka wera ajya azamura ijambo riri muri wowe. Because the Spirit of God has lifted the umwuka wera word. ajya akoresha ijambo riri muri wowe. The Holy Spirit will lift the word that's stored in you. umwuka wera ajya akoresha stoke wagize wabitse. He will use the storage of the word of God in you. ababyeyi muri hallelujah. mujya Hallelujah. mukoresha stoke iri mu rugo. For some of you, you will use your store at home. The same way the Holy Spirit will use the word that's stored in you, and He will use it. In certain circumstances, the Holy Spirit will be like, you need now some weapons. Let me take the word that you had stored in you so that I will lift it up. That is why the scripture says that the word of God is the sword of the Holy Spirit. It is the sword that the Holy Spirit will use. He doesn't take it from the book, He takes it from your heart. He will search your heart for Him to bring it back, and will use it in all circumstances. So Satan will hinder you from keeping it in your heart, because he knows it is a great weapon that will fight against him. So this is high time for us as saints of God to keep this word in our hearts. May God bless you. May God bless you if you understood. Say amen if we are together. Say amen if we are together. Another thing we can add on this is that the word of God, fearing God, requires a price. It requires a price. And Jesus paid the price. At Gethsemane with sorrow, He said, if this cup, may this be according to your will, not my will. May God be glorified. We know many people that have stood on the word of God. The disciples have paid their price. They called upon them and they warned them to never speak in the name of Jesus. And they stood up boldly and they said, shall we listen to you or shall we listen to the Lord? Shall we listen to what you are saying or shall we listen to what the Lord is saying? There's a price they paid for them to stand in the principles of the Lord. There's a price that Daniel paid for him to stand in the word of God. There's a price that Mary, the mother of Jesus, paid for her to listen to the word of God. Paul and other apostles paid prices for them to stand in the principles of the Lord. Go read the scripture. See the servants of God like Paul, the prices they paid. Fearing the Lord takes boldness. Pawulo abwira Timoteyo aravuga ngo arega n'ubundi abashaka kugenda bubaha Imana bazagira bate bazatotezwa bazageragezwa. Even Paul said to Timothy that those that want to honor God, they will go through trials and tribulations. Mwavuze ngo amen abari kumva. Amen. Mwavuze ngo hallelujah. Hallelujah. Icyakora n'ubundi Timoteyo wa kabiri bice bitatu umurongo wa 12. 2 Timothy 3:12. Icyakora n'ubundi abashaka kujya bubaha Imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganywa. Yes, and all who desire to live godly
in Christ Jesus will suffer persecution. bikubwira ngo tugomba ni Timoteyo wa kabiri bice bitatu umurongo n'uwa 12. That's in 2 Timothy 3:12. sobanukirwe uwo wahisemo uwo ari we, sobanukirwe ibyo uhura nabyo. You need to understand whatever you're going through and the one you have believed in. This has nothing to do. ahubwo nuko ashatse guhagarara muki mu mahame y'Imana. This has nothing to do with your sin. This Iyo has everything to do with you fearing God. n'ingorane, Whenever you start this journey, you will hagarara face Imana, uhagarare persecution. neza. Stand firmly with God. Hallelujah. Hallelujah. Aha rero umwuka wera yarabafashaga. Now the Spirit of the Lord would enable nubwo bageraga them, mu bibagerageza, umwuka wera yarabafashaga even ngo though they were bakomeze. tried in many ways, the Holy Bahagarare Spirit enabled them to stand firm. Si ibyo gusa, iyo uhagaze mu mahame y'Imana ushaka kubaha Imana, And also when you stand in the principles of ugeraho God, ugacika intege. you will at some point be discouraged. Gucika intege bibaho mu buzima. It is very normal. It happens in life to Aburahamu be yacitse discouraged. intege. Even Abraham got discouraged at some usemye point. guhera mu itangira igice cya 14, 15, Imana yamusuye nk'inshuro eshatu iza kongera kumubwira amasezerano. In Genesis 14 and 15, God came to reaffirm his promises to Abraham. mugira ngo yo Imana yamusuraga kumubwira amasezerano ishaka iki? Yashaka kugira God ngo would ikomeze repeat the same kwizera promises to kwe him gucogora, for him to akomeze strengthen ahagarare kuko his Imana ariyo faith, kwizerwa. because God is faithful. None se kubansezeranije ubu se Oh Lord, you know you promised me, and nzaraga umugaragu wanjye. shall I give inheritance to n'umugaragu my wanjye gusa, servant, or Eliyezeri niwe nzaraga ibyanjye, Eliezer? Should I give him all the Ntuzi. inheritance because I Imana have no avuga ngo, child? "Ya, ni muri Sara umugore wawe And the Lord came to him and muzabona said, umwana it is through w'isezerano." Sarah, your wife, you will receive your promised child. bikubwira yuko ibibazo ushobora kwibaza n'abandi barabyibashije. This simply means that whatever questions you have in your mind, many Muri other people Zaburi ya have had the same. 42 turabona In Isaiah bibaza 42, ibibazo. people are asking questions. haribaza ati ariko Mana warantaye, ni iki Mana? They are Aravuga saying, ngo Lord, you have abandoned me. ni iki gituma waranyibagiwe? What has made you forget me? Ni iki gituma ibibazo mpura nabyo? Why am I facing all these problems? ndasenga rwose, ndasenga uko bishoboka, ndiyiriza uko bishoboka, ndashaka mu maso uko bishoboka, I niyimye pray kimwe and cy'uko I bishoboka, fast. ariko ni iki I do all things kitagenda? possible. What is not working? Ni iki? What is not working? kandi ukiranuka kandi wubaha Imana, Yet I am righteous and I ariko fear ugahura God. n'ibikugerageza. And you face so Ni many iki gituma trials. utansubiza? Why are you not answering me? ageze ku murongo wa 12 wa Zaburi ya 42, Psalms 82 verse 12 aravuga ngo said, mutima wanjye ni iki gitumye wiheba, ni iki gitumye umpagararamo? ujye utegereza Imana kuko nzongera kuyishimira, niyo gakiza kanjye, ni Imana yanjye. Psalms 42:12. Hallelujah. Amenya igisubizo, Mwuka wera ajya atanga igisubizo. The Holy Spirit will give you an answer. Ntabwo wakwibaza nk'ibyo ukiranuka ngo Umwuka wera areke kukugenderera. You may not ask yourself these questions being righteous and the Spirit of God not answer you. Kiranukira Imana mu gihe gikwiriye uzabona gusubizwa kugenderwa Practice n'Imana. justice at all time and the Lord will intervene. Mwavuze ngo amen. Amen. Muvuge ngo amen. Amen. Kubaha Imana kose kugira ingororano. Ndashoje. Fearing the Lord in all ways, it has a reward. Uzahagarara mu mahame y'Imana, mu ijambo Imana yivugi, uzabona Imana. Every time you stand according to the scripture, according to the principles, you will see God. Uzabona kugira neza kw'Imana. You will see the goodness of God. Muvuge ngo amen. Amen. Uzabona Imana kuko ari Imana y'amasezerano. You will see God because He's the God of promises. Bibiliya ivuga ngo Imana inezezwa n'abayubaha, inezezwa And the Lord delights in those that fear Him. Muri Zaburi 147 In Psalms 147 it says, umurongo wa 11, verse 11, Bibiliya ivuga ngo Imana inezezwa n'abayubaha. the Lord delights and knows that fear Him. Inezezwa n'abategereza imbabazi za. He Nabo delights- banezeza Imana. Burya iyo utegereje Imana iranezerwa. He delights in those that hope in His mercy. Kuko Hallelujah.
impamvu inezerwa nuko ibizi yuko uyizeye. He takes pleasure not because he knows that you believe in him. Nuko ibizi yuko izi ko gutabarwa ko ntandi kuzava ni kuri yo. Because he knows that your expectation for your salvation will only come from him. Imana inezezwa n'abayubaha. God takes pleasure in those that n'abategereza imbabazi zayo and nabo those that hope in his irabanezererwa. mercy. Zaburi 127 navuze ngo umurongo wa 11. Rero inyungu zo zirahari nyinshi cyane. So there is a lot of benefit. Hallelujah. Hallelujah. Inyungu zo kuvuga ngo usomye muri Yohana ibice 15 murabona izo nyungu zose. If you read in John 15, you will see all these benefits. Iyo ukoze ikimana gusaba icyambere uguma mu rukundo rw'Imana. First, when you do God's will, you will stay in his love. Hallelujah. You'll be his friend. Icyakabiri kubaha Imana biguha ubutware kuri buri kintu, gutsinda isi, gutsinda kame no gutsinda. The fear of the Lord will give you power over sin and Satan. Imana iguha yo gutsinda. Because that's a weapon that God will give you to overcome. Ikindi biguha kubana n'Imana. It will give you to abide with God. Muri Yohana ibice 14. In John 14, umurongo wa 21. Verse 21, it says, Ufite amategeko yanjye akayitondera ni unkunda. He who has my commandments and keeps them, it is he who Ufite amategeko yanjye maze akayitondera ni unkunda. He who has my commandments and keeps them. Kandi unkunda azakundwa na Data. And he who loves me will be loved by my Father. Nanjye nzamukunda, and I will love him and manifest myself to him. Hallelujah. That is the word of God. Amen. Amen. Ufite amategeko yanjye he who has my commandments and keeps them. Kayashyira mu bikorwa. And keeps them. Ni unkunda. Kandi unkunda azakundwa na Data. Is the one who loves me. Nanjye nzamukunda mwiyereke. He who loves me will be loved by my Father, and I will love him and manifest Murongo wa 23 ho hakavuga ngo. Verse 23 it says, unkunda azitondera amategeko yanjye. If anyone loves me, he will keep my word, and my Father will love him, tuzaza aho ari, and we will come to him tugumane nawe. And make our home with him. Tuzaza aho ari tugumane nawe. We'll come to him and make our home with him. Ni ijambo ry'Imana. Hallelujah. This is the word of God. Hallelujah. Tuzaza aho ari tugumane nawe. We'll come to him and we'll make our home with him. Agaciro ko gufata ijambo ry'Imana no kuryitondera no gutumira Imana Data, Imana Mwana, n'Imana Mwuka Wera bakaza aho uri bakagumana nawe. The value of keeping the word, the commandment of God with you, is to invite the Father, Son, and Spirit to abide with you. Let us all pray unto the Holy Spirit. Let us all fellowship with the Holy Spirit, that He would enable us in the things that we cannot do. Ntacyo uzireguza kubera yatanze ikiguzi kugira ngo tugendere mu mahame y'Imana. You will not have a reason for whatever that is, because He has paid the price for us to walk according to the commandment of God. May God do good unto us. Let us remain in silence before God. Hallelujah. Because ibiza kunanira niba ufite Umwuka Wera n'urukundo rw'Imana ibiduhitimanye tubishatse by'ukuri senga n'umwete dukora Hallelujah. Hallelujah. Reka dutuze dutekereze. Twahaguruka twese ndagira ngo duhaguruke twese muri uyu mwanya dusoza utekereze kuri iri jambo Mwuka Wera adushoboze adufashe gutekereza kuri iri jambo abari hano. Hallelujah. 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 Mwuka Wera dushoboze. Mwuka Wera nshoboza. Mwuka Wera dushoboze twese. Mwuka Wera shoboza abagabo. Mwuka Wera shoboza abagore. Mwuka Wera shoboza abasore. Mwuka Wera shoboza abana muri iki
enable the children to stand according to the principles, according to the commandments, and to keep them. Umwuka wawe Mana. Reka turebe waba uri hano uyu munsi wa none witeguye gukizwa kuvuga ngo Yesu aze mu buzima bwanjye. Niyo ntambwe ya mbere. Niyo ntambwe ya mbere kuri wowe. Niba uhari zamura ikiganza aho uri maze tukwakire. Wakire Yesu Kristo nk'umwami umukiza n'umucunguzi w'ubugingo bwawe. Lift your hand and receive Jesus as the Lord and Savior of your life. Niyo ntambwe ya mbere muhungu wacu nawe mukobwa wacu. Niyo ntambwe ya mbere no kwakira Yesu Kristo. Urakoze kwazamura ukuboko neza mumuzane maze tumwakire uwo mwana w'Imana. Nawe ngwino vuba vuba tukwakire mu izina rya Yesu. Muze tubakire nimuze mwihuta ntimugire isoni. Nta soni biteye kwakira Yesu Kristo. Niba uyu munsi wa none waje urashaka kwakira Yesu Kristo ngwino umwakire ayobora ubuzima bwawe ayobora intambwe zawe. Nimuze n'ababonye nimuze nta soni biteye turagutegereza ngwino. Ngwino wakire Yesu Kristo. Umwuka wera nawe bakubwira ngo genda nawe wikwinangira umutima. Ngwino ukizwe izina rya Yesu. Niba uri no hejuru turagutegereza ngwino. Even if you're upstairs, we will wait for you. Urakoze ngwino. Urakoze musore mwiza. Ngwino vuba vuba muze. Thank you, young man, for coming. Amen. Reka tuzamure ibiganza twese. Let's lift our hands. Hallelujah. Ikimana idusaba uyu munsi wa none no kugendera mu ijambo ryayo. What God is requiring of us today is to walk according to His word. Aho uri hose in every way possible, in every place, just stand in the word aho uri of God. hose komerera muri iryo jambo ry'Imana. Mwuka wera gushoboze. Mwuka wera kuyobore. Stand in the word of God. May the Spirit of God lead you. Mwuka wera gushoboze. May the Spirit of God enable you. Yabari mu muryango agushoboze. Yabari mu muryango agushoboze. Even in your family, may He enable you. May He enable you in your work. Mwuka wera gushoboze. May He enable you in whatever that you do. Ubanze ufatisha muri Imana urigirira ryawe. May you take the word of God and make it hanyuma agutoze kurishira mu bikorwa umunsi and then He will train you to practice the word of God. God, we thank you for this day. Muri iki gicamunsi turasenga kugira ngo dushoboze. We thank you in this day ijambo ryawe ryaje mwami Imana no kugira ngo ryongere rituyobore. Your word has come today to us so that you may lead us, that it may build us, wongere udutoze kugendera that you mu may ijambo train us again to walk harabari according to bamaze your word. kunanirwa ongera imbaraga mu izina rya Yesu Some had Kristo. fainted. We pray that you may give them ongera imbaraga strength. kuri buri wese mu izina rya Yesu. Give them strength in the urakoze name of mwami Jesus. Yesu. Thank you, Lord tugukomeye Jesus. amashyi n'impundu nyinshi We put our hands together in in the name of Jesus. Amen.